Aya basi, akarimbo ni akanyuma tugana mu gutangira. Bakise Prisoner cyangwa se Imbohe. Umuhanzi ni Lucky Dube. Tuba tugarutse mu bihe bya kera katerore. Okay. Somebody told me about it. Ati hari umuntu wigeze kubimbwiraho, ni amagambo. When I was still a little boy. Ubwo nari nkiri umuhungu mutoya. He said to me, Yarambwiye ati, "Crime does not pay." Ati burya ibyaha ntago bijya byishyura, nta makashi. He said to me, Yarambwiye ngo, "Education is the key." Ati burya uburezi ni rwo rufunguzo. As a little boy, Nkanjye nk'umuhungu muto, all I know what I was doing. Ati nakekaga ko nzi ibyo ndimo gukora neza cyane. Ishuri yahise arivamo, uramubona ariko. Here I am in jail. Ati ariko hano ngaha ndi muri gereza, ati ubu ndi imbohe. How? Here I am. Ati reba hano ngaha ndi muri gereza, ibirahuri yarabimenaga, nta by'ishuri, ubu ndi imbohe. Umusore ishuri yarikatiye gutyo, ntakunino ari muri gereza, ati ubu ngubu ndi imbohe. Aka ni akarimbo kaba kareba urubyiruko ndetse n'abatari urubyiruko. Burya ishuri ni rwo rufunguzo rw'ibintu byose. Aracyari rumuri nk'ibisanzwe. Umusore yavuye mu ishuri, dore abarara, yagiye kuba umurara man. Reba cyaradukiranye man. Ni gute kiriya kidukirana? Muze ngwere, muze mbereke hakuno man. Waguze akamodoka uradukirana gute se? Udukirana hey! I looked all around. Yaradukiranye man. Ngwino urebe man, dore umukire man, dore ikintu cy'ingagari. Abarara nk'aba babanga igagari, biba byarabababaje. He! Umva amagambo, byarabababaje. I looked all around me. Ati ndeba ibinzengurutse byose, ariko nta kintu mbona But four gray walls. uretse inkuta enye gusa ziba zindanga, ziba zindeba. The policeman said to me, Umupolisi yarambwiye ngo mwana muto, "They won't build no schools anymore. Ati nta mashuri azongera kubakwa. Will be prison, prison, Ati icyo bazubaka ni gereza gusa. no schools anymore. Ati ntibazongera kubaka amashuri, Prison, prison, bazubaka gereza gusa. build no schools anymore. Aya basi, abasore, umusore yabaye umurara, murara byo wiba n'imodoka. Yeah, I am a free. Umusore baragiye man, yarirukanka. Wow! Imodoka bahise bayishimuta gutyo. They won't build no schools. Nta mashuri azongera kubaho. There will be prison, prison. Ati ibyo bazubaka ni amagereza gusa. Yeah, Aya basi, I am a free. none reba aho ndi aka kanya, ndi imbohe. Aya ni amagambo kenshi na kenshi iyo umuntu amaze kugwa mu cyaha, amaze gufungwa, atangira kwibaza, nyamara wakabaye uyirinda mbere y'uko bikugeraho. Aya basi, akarimbo nk'aka kaba kaje ngo kakwigishe. Baribaga, bari amabandi. Wow! Lucky Dube hakuno araje man. Uraho se man? Ahita muto mpereza kariya kantu. Policeman. Mpereza kariya kantu urebe, umve n'amagambo ndasobanura. I asked the policeman, Ati nabajije umupolisi, "How much must I pay for my freedom?" Ati ese nakishyura angahe kugira ngo mbone ubwigenge bwanjye? Son, yeah. Polisi arambwira ati mwana, They won't build no schools anymore. nta mashuri azongera kuba ahari, dore byarakurangiranye. They won't build no schools anymore. Ati ntibazigera bongera kubaka amashuri. No hospital. Ati ndetse n'andi mavuriro bazubaka. Prison, prison. Ati ibyo bazubaka ni amagereza gusa. Basi hakuno basize bamwe ibya afande baranyibye. Prison, prison. Hawu! Afande berekeye hakuno banyibye. Dore uwari wibye yibaga yanasinze, atangira kurasa polisi. Umugabo yaragiye aba ikihebe. Bitewe n'iki? N'ingaruka zo kuva mu ishuri yigometse. Katurore, abapolisi baramwirukankanye mwa. Basubiza inyuma. Avuye hano agashopu arakibye. Bafande afande baranyibye man, afande mundenganure man. Haw yari amaze kwiba Seruhara, yerekeye hakurya, Seruhara aramutanga. Hakuno umugabo ati: "Ubu ngubu ndi imbohe." Afande, bafande bamwirutseho ku mafarashi. Ntabwo wasiga amafarashi. Vayo hano wakigoryi we, dore ko wigenje. Iminsi y'umujura aba ari 40. Wow! Iminsi y'umujura aba ari 40. Ibibazo hakuno ni uko bamutambikanye. Araza aririmba ati: "Hakuno ubu ngubu ndi imbohe, ndi imbohe." Genda wicuza, nyamara iyo ibintu bimaze kukugeraho nibwo utangira kwicuza. Umugabo ati: "Ndi imbohe." Akaririmbo bakitaga ngo iki? Prison ya Lucky Dube. Njye yari rumuri nk'ibisanzwe. Reka tuhite dutangira nta gutinda. Narabwiye ibintu byanjye ntibitinda ho, nta gutinda, reka dutangire. Aya basi.